urukundo rw'abari uburyarya rugamije kwinezereza. Mu izina rya Yesu ndabashuhuje. Yesu akuzwe. Mwabyumvise rero mwumva indirimbo ya Modeste Nkomezamihigo aririmbana na madamu we Agnes bavuga iby'urukundo. Tugiye natwe kuganira ku rukundo nk'abakristo Yesu. Kubera ko benshi barutwaye amacuri uko nakunze kugenda mbibwira urubyiruko birangira rubacuranguye. None rero Yesu Kristo gukunda yiyemeje kukuburira none. Upfa kumwumva kandi nutamwumva akawa mugani w'abanyarwanda ngo nyamwanga kumva ntiyanze kubona. Hari n'indirimbo nayo yitwa Bajyagahe Modeste Nkomezamihigo atangira aririmba avuga atyo nyamwanga kumva ntiyanze kubona. Nyamwanga kumva ntiyanze kubona. Uzabona urukundo uzarwibeshya
ingaruka zazo zo kwibeshya ntizizaguhusha. Uzababara kugeza gupfa. Wibeshye ku ijambo ryitwa urukundo, waricuritse. Ni bangahe se ubungubu bari mu gihirahiro bababaye batazi icyo bakora kubera ko bibeshye kuri iryo jambo iminota mikeya gusa. Yarangaye iminota mikeya. Singiye kuvuga ngo bamucuburiramo ibyo adashobora kwirutsa, kandi birimo kumugirira nabi, ahura n'akaga. Mu yandi magambo, ako kaga rero Yesu ashobora kukakurinda, kandi ni wari warahuye nako ashobora kugukiza ibikomere byako. Yesu, tega amatwi rero ibyo Roho Mutagatifu agiye kutubwira kuri iryo jambo, byinjire mu mutima wawe. Roho Mutagatifu agufashe rwose ugira ikintu wumva, kandi ucyumvise unumvire. Dore ko nyine bimwe mu bituranga abantu b'iki gihe ntabwo twumva. Niba umuntu yavuga atyo cyangwa se tukumva nabi, twakumva se ntitunanumvire, hato rero tukazicuza, twibaza ngo ese iyo njya kumva iminsi isubiye inyuma ngo nongeye nkaba umujeni sha, ngo nkaba nakora nk'uko nakoze. Ntibigishobotse rero. Kuki utumvise kare? Kuki utumvise kare? Reka rero Roho Mutagatifu akumanukireho wowe wumva ibi, cyangwa uzabyumva, cyangwa urimo kubyumva, maze amatwi yawe afunguke n'ururimi rwanjye rugobodoke, maze mvuga ibyo Roho Mutagatifu ashaka kukubwira, kandi nawe ubyumva uko ashaka ko ubyumva, ubikurikiza uko ashaka ko ubikurikiza, n'izina rya Nyagasani Yesu. Urukundo rero ni ijambo navuga nti twese ritubeshejeho, kubera ko uwakuremye yakuremye agukunze. Imana Data wagucunguye, yagucunguje urukundo. Imana Mwana Yesu, Roho Mutagatifu agusendera kubera urukundo Data agufitiye, kubera urukundo Yesu agufitiye, kugira ngo dushobore kuba umuntu ahagaze uko ahagaze uku, cyangwa uko uhagaze uko, ni urukundo rwabigizemo uruhare. Akenshi hari igihe umuntu areba mu mateka ye akabona ko yanzwe gusa, nyamara akiyibagiza ko wenda imvura yaguye mu murima we, cyangwa kubera urukundo Umuremyi amufitiye, kubera ko izuba ryamuvuyeho kubera urukundo Umuremyi amufitiye.
uwo muntu uvuga atyo akaba ari umuntu ufite diplome, afite wenda n'akazi cyangwa utabuze imibereho, ariko akabona ko abantu bamwanze gusa, amateka yose ye yaranzwe no kwangwa, nyamara ntabone urukundo rusumba izindi, uburyo rwagiye rumira izo nzangano z'abandi. Ibyo rero twibitindaho cyane byo kuvuga urukundo muri rusange. Uyu munsi rwose turashaka mu izina rya Nyagasani Yezu kuvuga urukundo ruhuza umukobwa n'umuhungu, bazaba umugore n'umugabo. Mu ndirimbo twumvise tugitangira harimo amagambo menshi ashobora kugira icyo bitubwiraho, ariko ayo tuvuga nayo Roho Mutagatifu aduha kano kanya. Nk'ubuhamya natanga njyewe, aho nhisemo gukurikira Yezu, urwo rukundo nkarureka, nkarwigomwa, nkemera gukunda Yezu wenyine kugira ngo nzamukundisha abandi. Aho ntangira ubutumwa bwo kwigisha, nagize ikibazo cyo kuba nzumvisha nte abantu ko ubusambanyi ari umwanzi wa mbere w'urukundo. Noneho rimwe ninjoro bucya ndi butanga inyigisho, icyo gihe nk'umudiyakoni, ngira Roho Mutagatifu aramurikira. Roho Mutagatifu aramurikira maze muri iryo joro ambwira icyo nagombye kuvuga. Muracya rero mu nyigisho ndatangira nsenya ibinyoma by'ubusambanyi, maze mbwira abantu kuri ku rukundo nyarwo. Urukundo ni nk'ipfundo, warugereranya nk'ipfundo rihuza, riguhuza n'abantu bose, rikaguhuza kandi na Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Iryo pfundo rigizwe n'imigozi myinshi. Iyo umugozi umucitse, iryo pfundo nyine riba rigize ubumuga, buri munga rikarangiza rishwanyutse. Urwo ni urugero rumwe. Urundi rugero, igiti uko cyangana kose, niyo bakiranduye imizi yacyo bayiciye, kiragwa kandi cyumye byanze bikunze. Urukundo rero nyarwo rufite aho rukomoka, aho ruvoma imbaraga, ni muri Yezu Kristo. Iyo rero umuntu yiyemeje gukunda uko abyita hanze ya Yezu Kristo, aba urukundo rwe ruba nk'icyo giti. Abantu bashobora kureba igiti cyaguye kubera ko kitagifite imizi, kubera ko kitaruma, kikifitemo amazi cyari cyaravomye, bakagira ngo kiracyari kizima. Noneho hashira igihe bikagaragara nyine ko cya giti nta muzi ukikigaburira, cyatangiye kuma. Ibyo nibyo biba ku bantu bose, ariko mumve neza bose batandukana na Yezu Kristo ngo bagiye gukunda. Agenda nyiragurumana ari urwo ruti runini, ati rwose ati ndumva ntawe, ati uwo muntu tutari kumwe ntabaho. Uko byagenda kose, ubu Kristo bwose agakubita hasi amasakaramentu akarambika, akagenda aguruka. Akagenda rero bakibanira muri icyo cyaha cyabo, hanyuma igihe cyagera nyine byose bikuma. Kandi niba igiti cyumye ntabwo gitanga ubuzima. Igiti, tuvuge nk'abantu batera ibiti, mbese haterwa ingeri zabyo kugira ngo bimere nk'umwumbati. Ntabwo bajya gutera umwumbati wumye, ingeri y'umwumbati yumye ngo izabyare undi mwumbati, ntibishoboka. Niyo mpamvu rero n'abo bantu bose
bagiye bibeshya ku rukundo bagatandukana na Yezu Kristo bakinjira mu busambanyi, abana babyaye nabo bagira ibikomere bikomeye cyane bituma urwo rukundo kurwinjiramo, simvuze ngo ntibishoboka, ariko hagomba kuba igitangaza. Ibyo bitangaza kandi ntibiba kuri bose, bifite aho binyura. Muri urwo rwego nakurangira inyigisho nyine y'urugendo rwo gukira ibikomere nakunze gutanga cyangwa se yo kubohoka. Nk'uwo muntu tuvuge nk'umugabo n'umugore babanye badasezeranye, babana mu busambanyi bakabyara abana, muri rusange abo bana nabo niko bashyingirwa. Igitangaza cyo kugira ngo bazahabwe bisakaramento batabanje gusambana ni ibintu umuntu ashobora gutekereza. Sekibi aba yarabafashe mu busambanyi, aba bafite mu biganza bye. Kubera iki? Bavutse ku giti cyumye, niba twavuga gutyo, nabo bavuka bumye mu rukundo, kugira ngo ubwo buzima bw'urukundo nyarwo bubinjiremo, nuko haba habaye igitangaza. Nta gushidikanya rero, Yezu Kristo ni muzima, ashobora kurema byose bundi bushya, ariko azabahura nawe nibangaye ko nyine baguma muri ubwo bujiji bwabo, abenshi ndetse kugeza bapfuye. Birababaje. Nyagasani Yezu rero adufashe kumva neza iryo banga ry'agatangaza ryitwa urukundo. Ubwo naravubyutse rero mu gitondo nibwo mbabwiye mu nyigisho nti none se wowe uravuga ngo urakunda, uragiye urasambanya, ngiye kukwereka ko mu gusambana kwawe nta muntu n'umwe ukunda, nawe ubwawe utikunda. Tangira rero, uwo muntu ugiye gusambana abyita urukundo, wese arikunda ashwi yicaraho ye. Yezu Kristo aratubwira ati umubiri nta kavuro, roho niyo ngirakamaro. None wowe ufashe roho yawe urayiroshye uvuga ngo ni urukundo, bishoboka bite? Nawe ubwawe ntiwikunda, urimo uratera inkota roho yawe. Noneho ku bandi se, uwo mugozi wa mbere uracitse, we ntabwo yikunda, akunda se na nyina se. Urukundo ni ipfundo riduhuza n'abo bose navuze. Iryo rimuhuza nawe ashwe, ibyo akoze ntaho bihuriye n'urukundo yakagombye kwigirira we ubwe. Ku babyeyi, ninde mubyeyi washimishwa nuko umwana we ibyo byamubayeho yasambanye? Iryo pfundo riracitse nta gushidikanya. Iyo rwose wenda ashobora kuba ababyeyi b'inkozi z'ibibi, abo rero ntabwo aribo twafataho urugero. Ashobora gushora abana babo mu busambanyi kugira ngo bibonere amafaranga cyangwa kubera izindi nyungu ntaziza arizo za sekibi. Abo ngabo bose ababyeyi, mu by'ukuri ntitwabita ababyeyi. Irindi pfundo iri guhuza n'umwana ushobora kubyara. Uragiye usamiye mu busambanyi, uwo mwana umwambitse ibara. Abanyarwanda kandi si nabo bonyine, ni ku isi hose, kubera uwo mwana avukana kashe y'ubusambanyi bwawe, ku buryo umwambitse ibara kandi ashobora kumwambura. Ku buryo njye nagiye mbwira ababyeyi bose bagiye babyara abana muri izo nzira ko babasaba imbabazi mu izina rya Yesu, kandi nuko byagombye kugenda. Umwana uba waramuhemukiye, ntihagije kuvuga ngo waramureze wamugiriye ute. Oya, hari icy'ingenzi utamuhaye, ntiwatumye avuka kuri wa muzi navuze urukundo nyarwo. Watumye yitwa umwana wavukiye mu busambanyi. Siniwe mvuga rya jambo nyine bavuga hatagira uwo nkora ku gikomere cye, ariko ntawe uriyobeye. Hano muri Espanye mba ni igitutsi gikomeye kwita umuntu gutyo. Iyo ushaka gutuka umuntu nawe umwita gutyo. Rero nawe uri umubyeyi ubyaye utyo, urumva uwo muntu umuteye icyo gikomere, nta rukundo, ntumubyaranye urukundo. Ibyo ntumusamanye urukundo,
ntuzamutwitana urukundo, ntuzanamubyarana urukundo, umwana azagira ibikomere bikomeye, kandi hari benshi babifite Yezu wenyine ashobora gukiza. Hasigaye iki? Yezu, Data, Roho Mutagatifu. None se wajya gusambana ukavuga ngo kubera urukundo nkunda Data, nkunda Yezu, nkunda Roho Mutagatifu. Rya pfundo rero nta mugozi n'umwe risigaranye. Niyo mpamvu umuntu wese ushaka gukoresha icyo cyaha cy'ubusambanyi niwe mwanzi wa mbere wawe. Ujye ubimenya neza. Bivuga ngo yansekeye, ngo yateretse amaso, ibyo byose shitani irabizi. Amaryohereza se n'amareshya mugeni ninde yarusha shitani? Hari benshi bibeshye ubu barimo kuririra mu myotsi. N'ibyo bikomere babyikoreye batazi aho babikirizwa. Nyagasani Yezu Kristo rero atanga urukundo nyarwo. Urukundo rwumva ko mbere na mbere ugomba guhabwa icyubahiro ari umuremyi n'umucunguzi Yezu Kristo, ibindi byose bikaza nyuma. Umuntu wese, kuko nyine nakunze kwigisha abantu kenshi, iyo nabigishaga nsenya ubwo busambanyi mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo wapfuye akazuka, navugaga ko ubusambanyi mbese nyine ari umwanzi w'urukundo. Aho bugeze nyine nta urasambana cyangwa ugakunda, bivuga ngo wakunze urasambana, urimo uracumura bikomeye cyane. Isinya y'urukundo n'umusaraba, nakunze gushushanya umusaraba ku bibaho byinshi by'abanyeshuri nakunze kwigisha. Yezu Kristo yaragukunze aragupfira ku musaraba. Uwo muntu arakubwiye ngo aragukunda, nakunze kubabwira uzamubaze niba yagupfira. Ahubwo se we ntawe yabivuze mbere yuko ati urero nyirakana akajya kwa naka ati naragukunze urukundo rukomeye, ati mbese ati naragupfiriye. Nakunze kubabaza nti uzamubaze uti baguhambye he, jya kunyereka imva yawe. Uramukunze ngo waramupfiriye. Vuga n'umuntu akabyemera, ariko se kimwe nyine mu bintu biranga ibintu bijyanye n'iyo si y'amarangamutima nuko umutwe usa n'uwifunga, umuntu agasa n'ugutera ikinya, gutera ikinya ubwenge bwawe kubera utwo tugambo, kubera utuntu aguha, ntutekereze namba, ukagenda nk'igishushungwa, hanyuma ukagenda ukiroha mu munyotwe, mu muriro. Watangira gushya akaba ari ubwenge bukanguka, warangije gushya cyane byose ushobora gusohokamo ufite agacu gisigaranye ariko nako karimo kubabara. Umuntu ubaza uti wampfiriye baguhambye hehe? Aho guhombeka amaso utamureba, murebe mu maso umubaze. Hari ibindi bibazo bigufasha gushaka urukundo nyarwo nk'urukubwiye. Ntuzatinye kubaza ibibazo bijyanye n'ubuzima bwawe. Ni ikibazo cy'urupfu cyangwa cy'ubuzima. Uwo muntu ukubwiye ngo aragukunda, niba ari ukuri, umuntu bizakubera amahirwe. Niba kubeshya uragowe. Niyo mpamvu ugomba gushakisha ukuri. Shakisha ukuri. Hari ibibazo rero bibiri bidufasha gushaka ukuri mu byerekeranye n'imitekerereze. Gushaka ukuri k'urukundo. Uwo muntu ukubwiye ngo aragukunda, uzamubaza ibibazo bibiri. Kimwe, urukundo ni iki kuri wowe? Kumbwira ngo urankunda, kuri wowe urukundo ni iki? Yikubwira ngo urukundo ni urukundo, ubwo se aragusobanurira. Urukundo nyine ni urukundo, ubu nyine ibyo nta bisobanuro birimo. Kuko abantu benshi nyine nk'uko twabyumvise no mu ndirimbo bitiranya urukundo n'irari. Umuntu nyine uramurarikiye, uramurebye, nk'uko na rusake irifitiye inkokokazi, nk'uko ikimasa n'inyana, amasekurume n'inyagazi, n'izindi nyamaswa zose. Irari. Abantu urimo gutekereza kuko izo nyamaswa ntizitekereza.
iyo rero ryarangije kukugurumanamo ntunatekereza namba ese uriya muntu ngiye kumukoresha biriya ese buriya ubuzima bwe simbwishe ibyo byose reka da agahumiriza nawe akagupfuka mu maso ubundi mugasamba twongeyeho na mubaza uti urukundo ni iki kuri wowe ni iki ntabwo igisobanuro cyarwo nuva aho icyerekezo cy'urukundo rwe ko kubwiye ngo aragukunda aragushakaho iki ikindi kibazo kubera iki mbese ni ibibazo bibiri iki kuki urukundo ni iki unkundira iki nimujya mu rubanza muburane aho kujya mu buriri urabyumva Yesu Kristo rero ni nk'umurabe akabaha ubwenge nyabwo bwo kumenya ukuri kandi uko kuri ni ubwe rero Yesu Kristo yinjiye mu rukundo cyangwa Yesu Kristo ari we soko y'urukundo ari we muzi w'urukundo byanze bikunzira urukundo rutanga ubuzima muri ba nyirarwo no mu bandi we wadupfiriye kubera urukundo uko yakunze bari munsi nkuko babitubwira muri Yohani 13:1 abakunda byimazeyo we rero wowe bibera mu busambanyi vuga ngo murakundanye mureke gusebya data na mwana na roho mutagatifu mureke gusebya Yesu muvuge muti turabasambanyi ariko mwivuga ngo murakundana mufite irari cyangwa se hari inyungu mushakaho urabyumva twabivuga ngo uramukunda uri mu mwicira ubuzima ngaho reba ibikomere tuvuge wenda we winjiye umugore wa kanaka umuntu afite abana tekereza kugira igikomere cyo kugira nyoko usambana igikomere cyo kugira nyoko usambana kandi ukabubizi n'abantu babikubwira ako nakaga nibyo nakubwiraga ntese niba uwo mugozi uguhuza n'abana wawe wacitse urukundo usigaranye n'uruhe uri mu gakungu uri mwirari uri mu rupfu nta kindi kandi urwo rupfu ntirutinda kwigaragaza nka cya giti kitagira imizi cyaguye uwo munsi bakakibona gishishe bati ntacyo cyabaye da ariko uko iminsi igenda kigahita cyuma ni bangahe bafite mu mutima humagaye kubera ko nyine bibeshye ku rukundo hari bamwe bavuga ngo bararuzinutswe ariko se mwana rwigezera ni irari ryakuzuye ubu ngubu niba ushaka gukunda by'ukuri uzabyake Yesu uzasabe Yesu urwo rukundo ndashaka gukunda nk'ugukunda maze uzirebe ariko iyo umuntu nyine akunda by'ukuri urwo rukundo ruba akanyamuneza ngewe ndishimye nawe njya kubivomaho ni Yesu bimpa ni Yesu wanjye Yesu nahisemo Yesu niwe byishimo byanjye ninde se wabinyaga ntawe urwo rero ni imbuto y'urukundo n'ibyishimo kwishimira uwo umuntu ari we ugahagarara wemye imbere y'umukunzi wawe umuntu rero wese wumvishe iryo banga nuko nyine bimumerera reka dukomeze nyine duhere nko kuri ibyo tuvuga iby'urukundo nakunze kubwira urubyiruko nti witonde ngo uravuga ngo none se ngo ko nta muntu ngo nimo guca ku ruhande njyewe nshobora gukora ibyo nishakiye nireka da uribeshya umenye ko nkuko twabyumvise no muri iriya ndirimbo twatangiriyeho ko hari ibanga ry'umukunzi ari umukunzi ugutegereje iryo banga ugomba kuri mubikira ibanga ry'urukundo uzasangira nawe gusa niba rero hari abandi bajemo hagati uramuhemukiye kandi utaramenya uwo ari we niyo mpamvu urukundo rwose nyarwo nkuko nyine ari uko bimeze kiliziya ari nako inabyigisha abantu bagomba kubwizanya ukuri kose k'ubuzima bwabo mbere y'uko bashakana ni ukuvuga abo bose wagiye usambana nabo ukabibwira uwo fiyanse wawe atumbabarire rwose ati ntugire ngo bimeze gutya na gutya dore kanaka twabanye kuri ubu buryo kanaka tubana kuri ubu buryo rwose umbabarire
unkunda ukondi gusa ngusezeranyije ko mu minsi itaha rwose ari wowe musa cyangwa se ari wowe gusa. Iyo rero abantu baramutse babanye hejuru y'ikinyoma cy'ubwo busambanyi bwose buri wese yagiye akora, ese ikibi biri hagati yabo nyine aba ari nk'inkota iri hagati y'umwe n'undi yamuja abiri, igihe baryamanye ikabakeba bombi. Urabyumva? Iyo nkota rero yamuja abiri igomba kuva hagati yanyu mubwizanye ukuri. None rero kugira ngo utazarinda guseba ubwira fiance wawe cyangwa se uwo mushaka kubana ngo ariko rero ngewe nk'inshurizi nizi, kandi ukuri ni ukuri, uwo muntu afite uburenganzira bwo kumenya byose, bwo kubaza ibibazo ashaka. Urabyumva? Iyo ushyizemo ikinyoma ubwo nyine ubushyizemo ya nkota. Niyo mpamvu buri wese agomba kwitegura yirinda izo ngeso mbi zose, yinjira muri Yezu Kristo wese, ibyo nyine akazahinguka imbere y'umukunzi nta pfunwe afite. Ibyo rero nibyo byagombye gutozwa abana bakiri batoya, bigatozwa urubyiruko rukiri ruzima. Kandi niba hano n'uwahanutse akitura hasi, Yezu amuhagurukije akazamenya kwinjira mu kuri asaba imbabazi. Nakunze nyine byerekeranye no gukira ibikomere, hari inyigisho nyankunda kuvuga ni ikinyoma ni rusasira byaha na rworosa byaha. Iyo ikinyoma cyaje mu rukundo kirarusenya nyine nta gushidikanya. Nacyo nyine niyo nkota nyine byamujya abiri. Nukuntu umuntu ashobora nyine akaba nyiraciye ku ruhande arasamye mu gihe cyo kubyara. Ibyo urwo rugero nakunze kurutanga. Agahita abo wa mbere yuko umugabo we amushimira niwe umushimira ati papa kana ati wareba ati wabyaye niwe bamusa ati niwe musa. Iryo jambo rero ry'ikinyoma rihita rifunga amaso ya wa mugabo. Iyo byumvise nyirahita aseka niyirwa nareba. Nuko nyiri ikinyoma gikora yarasambanye abeshya. None nyine akenshi uwo mugabo ashobora kuba yarabiketse ati wowe n'akana kabiri ati reka da biba ari urwego rw'akazi nuko none arongera arabeshya ngo umwana n'uwe ngo barasa amasoso amaso inseko niwe musa. Nyine umugabo akamwenyura byahiye. Ibyo binyoma byose rero ninde ubyubaka? Ni Sebusambanyi, umwanzi wa mbere w'urukundo. None se umuntu wese usambana aratwanga twese, aho ari wose bimeze. Uri umwanzi wacu yewe wamusambanyi, uri umwanzi wanjye wime. Ngewe sinkwanga ariko wowe uranyanga ndabizi, kuko uri muransenyera kiliziya, uri muranze urasenya roho. Iyo roho yawe Yezu yapfiriye hamwe na Yezu. Roho yawe irampangayikishije. Niyo mpamvu rero iyo umuntu yinjiye mu rukundo byose birahinduka. Yezu Kristo yinjira muri ubwo buzima ku buryo nyabwo hasigaye byose bikagenda neza. Nta gushidikanya no kurwo rukundo ari Yezu rutanga. Urabyumva? Noneho umuntu ashobora kuvuga ati ese nakora iki? Urwo rukundo narutunga nte? Ese nkora iki ko njyewe nyine urwo rukundo naruhemukiye? Nibyo tugiye kurangiza tuvuga mbere yuko twumva indirimbo ya Bikira Mariya wakunze nyabyo. Wakunze nyabyo, agakunda Yosefu agakunda Yezu.
Bikira Mariya rero adufashe kwinjira mu ibanga ry'urwo rukundo. Reka mpere ku muntu wabivanze mu izina rya Yesu. Urugendo rwo gukira ibikomere, urabyumva? Wowe ubana n'umugabo wawe, warabanje gusambana, umugabo wawe ntabizi, uzasenge umusabe imbabazi, urabyumva? Ahundi nyine murimo murabana mu kinyoma. Hari umuntu rero wavuga ngo none se ngo none namusaba imbabazi ngo akanyirukana ngo urugo tukarusenya ngo byo byaba bimaze iki? Ubundi se murarwubatse hejuru y'ikinyoma? Niba nyine ushaka gukomeza kubaka hejuru y'ikinyoma, ngaho komeza ujye imbere. Ku munsi w'urubanza byose bizagaragara usebe kurushaho. Ibyiza ni ukwitaranga mbere yo kutarangwa imbere ya bose, urumva? Mbere yuko ibyawe bivugirwa imbere ya bose, bivugira imbere y'umuntu umwe. Umusabe imbabazi mu izina rya Nyagasani Yesu. Iyo ni ingabire Roho Mutagatifu. Ntabwo ari ibintu byoroshye, ariko niryo banga ryo kugira ngo icyo gikomere kizakire. Mumanyina yuko wenda ubireka ugashaka penetensiya, nkuko mu minsi itaha nibishoboka tuzaganira gusa ku nyigisho yo gukira ibikomere. Ariko byerekeranye n'imikirire y'icyo gikomere cy'umuntu wasambanye mbere yo gushyingirwa, cyangwa se waciye umugabo ku ruhande cyangwa umugore, intambwe nizi. Mbere na mbere no guhinduka kabireka, agasaba Yesu imbabazi, agashaka penetensiya, agatera intambwe, agasaba umugore w'imbabazi. Undabo icyo cyaha cyakubiseho bose yagombye kubasaba imbabazi. Niho nyine ubusambanyi bubera kaga. Yagombye gusaba imbabazi umugabo w'umugore yari yaratwaye, cyangwa umugore w'umugabo yari yaratwaye, abana babo abakomerekejwe n'icyo cyaha bose. Niyo mpamvu umuntu atagombye kwibeshya ngo anyererere aho hantu. Abantu bose bagombye kubasaba imbabazi, kandi nyine ukanababarira nabo uruhare bagiye babigiramo, cyane cyane uwo mwagwanye muri ayo mahano. Ubundi ibyo bintu ntibikuremerere, ukabihindura igisingizo, ukabitura Yesu, ukabitura Bikira Mariya, kandi ugafata igihe cyo gusenga cyane, uvuga rozari, ushengerera, usaba Yesu kugukiza icyo gikomere no kuguhagurutsa muri uwo mwanda utazongera kuhasebera bibaho. Muri makeya ni ibyo. Ariko aho hinjira bake, nyamara niho honyine cyane cyane ingaruka zabyo zishobora gukirira. Gusaba imbabazi umuntu wese icyaha cyawe cyahemukiye muri urwo rwego. Noneho rero ku rubyiruko, umuntu wumva ari mu nzira zo gukunda, mu by'ukuri nagira ngo nkubwire ko urukundo ari Yesu rutanga, rumusabe. Aho kujya mu bapfumu kuraguza, benshi barahasambanyirijwe, bavuga ngo baragira ngo bamutsirure cyangwa se bamuzingure, nuko umupfumu akamusambanya, urabyumva? Umuntu ashobora no kubona umugabo kuko nyuma yaho, ariko namubona ntazaba ari umugabo Yesu amuhaye, azaba ari uwa shitani, kandi azaba uwa shitani koko bigaragare pe, ababare, urabyumva? Niyo mpamvu ari Yesu ugomba gusaba urukundo, ugategereza Yesu Kristo atangira igihe ashakiye, ariko ugategereza uri mu gituza cye, aho kujya kwitereka mu bituza by'abandi ngo ukunde wenda ubuganiza urukundo mu mitima yabo. Yesu ni umunyampuhwe. Ibyo byose byumvise kugira ngo ibikomere byawe abigukize, akugira umuntu mushya. Nawe ubyumvise kugira ngo akurinde, uramenye. Nyuma yo kumva ibi, ngewe ubutumwa maze igihe ngutanga,
naburiye abantu benshi mu izina rya Yesu ariko bose siko banyumvise. Utaranyumvise wese yahuye n'akaga nta kundi kugira ngo se ikibira kina. Kandi niba ko kaga ataranakabona niho kazaba kenshi kurushaho, nkuko mutagatifu Yohani Kirisositomu yabivugaga ati hari abantu bakora ibyaha bakavuga ariko ko bavuga ngo biriya byaha ngo ni bibi igihe nabikoreye nabaye iki. Ati wowe uragwawe kurusha abandi. Ati kuko Nyagasani yasanze udakwiriye guhanirwa imbere y'abantu, atuzahanirwa imbere ya shitani n'abamarayika bayo. Urumva rero ako nakaga kabi kurushaho. Abo rero bahuye n'izo ngorane zose kubera ko batumvise, banyamwanga kumva batanze no kubona. Yesu nawe arabategereje ngo bababarire. Ihaguruka zukuva mu bapfuye. Yesu Kristo akwinjize mu rukundo nyarwo. Muri iyi minsi rero abantu nyine bashobora kukubeshya ku buryo bworoshye. Hari amagambo abiri yo kubeshya abantu cyangwa se yo gupompa imitima yabo. Ayo magambo abiri asenywa na yandi abiri nakubwiye avuga ngo iki kuki. Cyane cyane kubyerekeranye n'abakobwa hari amagambo abiri abashegesha umutima. Irya mbere aturi hoho sa n'amazi yateke nabere yewe ati nabaye mu bihugu binyuranye, ati nabonye abazungu mbona abarabu mbona abashinwa mbona abahinde, ati nta mukobwa usa nawe. Ati ndabikubwiye, ati niba nta nundi wabikubwiye, ati dore ndahari. Ninjyewe wari utegereje igihe cyari kitaragera. Yewe we uburozi bukaba burinjiye. Ibyo ngibyo byo umuntu nyine amubwiye ngo ni mwiza, aho bari mubwire bati erekana turebe na hari uko hasa, azagenda yerekana ntahazasigara. Birumvikana. Irindi jambo ni naragupfiriye. Iyo nyine akabishe ubu rero ati nakunze, ati nabera rwose, ntabwo narigeze numva mu mutima wanjye umuriro w'urukundo nyakamo nk'uyu munsi twahuye nawe. Rwose umbabarire rwose, unyumve rwose. Nuko munaka hari n'abamena amarira bakarira akikubita hasi akamera nk'upfuye. Hari n'ababwira abandi ati niba rwose urukundo rwanjye rwanze nziyahura. Urukundo ntawe rushyira ku gahato. Iyo hatangiye kuzamo agahato ni shitani nyine, ntabwo ari Yesu. Hari benshi bagiye bagwana mu busambanyi n'ababwira ngo niba wanze ndapfa. Nakunze ngiye kubabwira nti kuki urinze kubimbwira, kuki utapfuye mbere yo kubimbwira. Ngaho ihute, niba ubona ko ari njye ukwishe koko genda wiyahure. Ntaho azajya. Umuntu wese ibyo ngibyo bimenye neza ni mu rwego rw'ubushishozi. Iyo umuntu avuze ko agiye kwiyahura ntaba kibikoze. Urabyumva? Ntaba kibikoze. Kuko niba ashatse kubikora abantu nyine baramutangira. Urumva? Ubwo rero uwo nyine nuko abashaka ibyo bita abashaka kugusinziriza. Hari abantu nyine bafite babahanga mu gusinziriza. Kandi ubundi roho w'ikinyoma nkuko nabyo nigeze kubivuga agenda kura uko umuntu arushaho kubeshya. Roho mbi z'ikinyoma zigenda zimwuzura. Izo roho mbi ntabwo zimubwira uburyo bwo kubeshya gusa, ahubwo zinajya mu bantu barimo kuvugana nawe zikabahwekereza ubwenge, maze ibyo babwiye byose bakabyita ukuri kandi ari ibinyoma bisa. Yesu Kristo rero kuri niwe wambika ubusa ibinyoma akerekana ukuri kwabyo ko ari ibinyoma nyine. Niyo mpamvu umuntu wese ushaka urukundo nyarwo asenga rusabira. Nk'ubu nyine utangira uri umwana ntiyumva umuhamagaro wawe nyine ari ugushaka atangira usabira urugo rwawe byose. Usaba urukundo ruzima, usaba umuntu muzima muzabana, umusabe Yesu wisunze Bikira Mariya, umusabe Data mu izina rya Yesu, umusabe Roho Mutagatifu mu izina rya Yesu.
kandi nyine iryo banga uribike urikomereho, kugenda wiyandarika ngo uvuge ngo hari ikindi wenda umuntu yavugaho kubyerekeranye n'ibanga ry'urukundo. Hari abantu bibeshya ko kwambara agira uduce tw'umubiri nyine yerekana ibyo bamwe hari bita kunopfesha, reka mbereke nyine agace k'umubiri babone ko nyine iyo ni se ubusambanyi kurimo. N'abo bantu icyo uzakora muri bo ni ukuba bibamo si ubusambanyi. Nihagira umuntu uzagukurikiye kubera ko yabonye ikibero cyawe, kubera ko yabonye mu gatuza hawe ku mukondo ha, uzamenye ko nta kindi aje gushaka usibye ubusambanyi. Urabyumva? Ushaka kuba ku rugo ntabwo ari ibyo areba nkuko banabivuze. Urumva? Ibyo ari byo byose n'abandi bose baba bifite, sibyo? Ku buryo rero kuvuga ngo iyo se kibi nyine, iyo se kibi yo kurata umubiri nkuko nyine wabisanga muri ya nyigisho yo kwirukana ubusambanyi mu izina rya Yesu, mbi ubusambanyi yakuzuye ikwambika ubusa. Urabyumva? Ikambika ubusa ibice by'umubiri wawe, cyane cyane ku bakobwa, kugira ngo nyine cyangwa abagore abantu nyine bazi, abo bose bazaza ni wowe ubwawe uzawabutsemo se busambanyi, kandi nkubwiza ukuri ntabwo uzabava imbere. Ariko n'ubundi se nawe ko umugani ko bizaba korosora wabyukaga. Nyagasani Yezu rero niwe utanga urukundo ruzima kandi niwe ururengera mu bashakanye. Urwo rukundo rutera ibyishimo, abantu nyine babana muri urwo rukundo nyarwo. Uzarebe abantu babana ari abakristo koko barakize ibyo bikomere, wenda banyuzemo nabo uburyo basabana, urukundo bafitanye rusize amavuta ya Roho Mutagatifu. Rukundo hagati ya papa na mama, aho umugore n'umugabo, urukundo nyarwo ruturuka kuri Yezu, ruturuka mu mutima wa Yezu Kristo kandi rukahaganisha. Urwo rukundo rero Yezu Kristo ugira umusaba, maze wirinde kugira ukubeshya. Ntihazagira ukubeshya ngo niba rero ngo bonde nyine ngo abantu bakundana se ngo bimanike abakundanye uruhe rukundo rwandese bagamije iki? Witonde rero, nakunze kubivuga nabyo. Ushobora kuba uri fiance w'umuntu mwarifashe, ariko noneho rimwe akagwa mu gishuko agajambana n'undi muntu, ahita yuzura ububasha bwa sebusambanyi. Ntabwo uzamuva imbere, byanze bikunze uwo muntu azakugusha. Niyo mpamvu iyo namuyumve neza, niwumva fiance wawe ashatse ko musambana kandi atari uko mwaratangiye muri abakirisitu, ibyiza nuko urwo rukundo mwarureka, kuko rwaje mu bumuga. Urabyumva? Rwaje mu bumuga. Umuntu rero wese ukunda undi amuganisha mu musaraba wa Yezu Kristo, agashaka uburyo yabambwa muri Yezu Kristo, nuko Pawulo Mutagatifu abitubwira. Abakristo Yezu babambye ku musaraba umubiri wabo n'ingeso mbi n'irari, Galati 5:24. Umugabo abashaka ko umugore we yacungurwa, umugore ashaka ko umugabo we yacungurwa, n'abafiance nicyo baba bagamije. Abateretse hagati yabo se ubusambanyi bose nibakora urugendo rwo kwibohora basaba Yezu imbabazi, bakora iriya nama nabagiriye. Yezu ni umunyampuhwe, azabafasha kubohoka, ariko namwe nimusohoke mu kinyoma. Abana banyu mwabibyariyemo mubasaba imbabazi, n'abandi bose mubasaba imbabazi, kuko ibyo ngibyo bizabagiraho ingaruka byanze bikunze ibyo mwakoze. Nakunze kubwira abantu ko iyo PS nkuko babivuga nta yindi yo kuyihindura ihari. Urabyumva? Icyo gitsina cyawe wakoresheje usambana ntabwo uzahabwa ikindi gishya cyo kuvuga ngo tuguhaye igishya kitigeze gikorerwa mu ibyo. Icyo gitsina cyawe wasambanyishije ni nacyo uzubakisha urugo. Urabyumva? Ubwo busembwa burimo, kandi atari wowe wenyine, uwo ni umubiri wawe, ni wowe ubwawe.
niyo mpamvu iyo PS ari nayo uzakoresha ubyara. Noneho abo bana bikazabagiraho ingaruka. Niyo mpamvu abo bana bagombye gukomorwa ibikomere byabo basabirwa, ariko kandi basabwa n'imbabazi igihe bazaba bageze ku bwenge bwo kuba basabwa imbabazi. Ababyeyi se binjira muri uwo muryango ni banga, ni makeya. Niyo mpamvu za ngaruka z'icyaha cyabo zijya no kubana, kubera ko iyo ngoyi batigeze bayitema ngo bayitemeshe ukuri. Bati n'imbabazi, ukuri n'imbabazi. Kibana bacu mutubabari rero bose twitwaye nabi, ariko ntimuzatwigane turabinginze. Muzasenge mukomeje. Iyo ngoyi murayiciye, ariko mwabigize ibanga, niyo ngoyi izabagumamo kandi izabagundagure. Izabagumagure. Ibanga rero y'urukundo rirakomeye ribeshaho. Ntawe ugomba gukinisha umubiri we. Nkuko nyine Pawulo mutagatifu abitubwira mu ibaruwa mbere y'Abanyakorinti umutwe wa 6 umurongo wa 12 kugeza kuwa 20. Turi ingingo za Kristo, turi ingoro za Roho Mutagatifu. Ntagomba gufata ingoro yawe ngo ihabara. Fiancé wawe ntugomba kumuhindura ihabara, nkuko nta n'undi ugomba guhindura ihabara. Ugomba kubana mu rukundo nyarwo, muri Roho Mutagatifu, mu byishimo nyabyo. Rimwe nigeze guhura n'umugabo mu nzira muri iki gihugu mbamo, ababaye cyane, yaratandukanye n'umugore we. Amategeko rero arakaze cyane ku bagabo iyo batandukanye. Inzu babagamo bayiha umugabo, n'abana nako bayiha umugore, kandi yari y'umugabo, kubera ko bari bafite abana kugira ngo abana babone aho baba. Umugabo nyine ajya hanze, ajya gushaka indi mibereho. Kubona rero inzu ni ibintu ntabwo byoroshye. Noneho yarababaye cyane nyine. Noneho ndamubwira nti rega, ntikibitera nuko abantu aho kurebana mu maso, ubu ndabivuga mu magambo yandi, barebana mu bitsina. Urabyumva? Iyo urebye undi mu maso ubona ukuri, naho iyo urebye mu gitsina cye urahuma. Urabyumva? Nta kuri ubu kimumenyeho. Abantu rero aho kugira ngo utangire urugendo rwo kumenya uwo muntu muzabana imyaka n'akaka akaramata, umugani wa ya ndirimbo, ugiye guhengereza iwe, ntabwo kimumenye uzatungurwa. Urabyumva? Amaso yawe azahuma. Witonde rero, Yezu Kristo we ahawe ubushishozi bwo kumenya abandi bantu, kumenya, ariko ubwo bushishozi buri muri we gusa. Niyo mpamvu rero gusohoka muri Yezu Kristo ari ugusohoka mu kuri, ari ugusohoka mu rukundo. Ndangize rero ngira inama abantu bose babana batarasezeranye kandi ari abakirisitu gatolika, niba ari abayisilamu, niba ari abaki, ibyo birabareba, ariko abakirisitu gatolika mubana mu busambanyi rwose muri mu biki? Ubuse Yezu azababwira gereze hehe? Murabura iki se? Murabura iki kugira ngo mushyingirwe, muhabwe isakaramentu ryo gushyingirwa? Ko hari umuntu wigeze kwigisha rimwe, yigisha abantu bari bashyingiwe, bagiye gushyingirwa, mbese abo bita ngo n'abagarukiramana, babanaga nyine mu busambanyi, noneho bagiye guhabwa isakaramentu ryo gushyingirwa. Nuko arababwira amagambo ati, uwagutuka nabi ati yagutuka ngo urakijyana. Ati wijyana amanywa ava, wijyane mu ijoro, wijyane ku manywa y'ihangu, wijyane mu gitondo. Umwanzi wagutuka nabi yagutuka ngo urakijyana. Niko umuntu mubana ubwo nta soni mufi, ariko se ubwo nabwo n'ubuhumyi mu bundi niyo ya ubwo ntabwo mukwiriye muri ibi bihe turimo gufata icyemezo cya rurangiza. Ninshaka nzabe mu muhanda, ariko mbaho muri Yesu. Fite ubuzima Yesu atanga. Yesu Kristo ni umugati utanga ubugingo, ntuzamusonzana, bimenye, ariko upfa kuba uri muri we. Niba rero inzira zo gushyingirwa zishoboka, nimuzitangire, mukize roho zanyu bavandimwe. Yesu arabakunda, Yesu arabashaka. Nyagasani Yesu Kristo rero ashimirwe, kubera ko hari abazabwira bakumva nta gushidikanya, ariko n'abatazumva
nongere mbibutse ko nyamwanga kumva ntiyanze no kubona. Umubyeyi Bikira Mariya afashe buri wese kwinjira muri urwo rukundo nyarwo, kurusaba ntawe urufite, nuko urusaba Yesu, Roho Mutagatifu akaruguha mu izina rya Yesu, ubuzima bwawe bugahinduka ukundi mu izina rya Yesu. Harakabaho rero urukundo mu mitima y'abana, mu mitima y'urubyiruko, mu mitima mungo. Harakabaho urukundo Yesu wenyine atanga. Harakabaho urukundo rukiza roho z'abantu. Harakabaho urukundo Aburahamu yakundanye na Sara. Harakabaho urukundo Bikira Mariya yakundanye na Yosefu. Harakabaho urukundo Zakariya yakundanye na Elizabeti. Harakabaho urukundo ababyeyi ba Tereza b'umwana Yezu bakundanye. Harakabaho urukundo abatagatifu ingo ntagatifu zakundanye. Haragasenyuka urukundo rwiyambika ubusambanyi maze rukambika ibara isi yose mu izina rya Nyagasani Yezu. Ngwino Roho w'urukundo usendera abantu bose. Ngwino Roho Mutagatifu. Katurangirize ku ndirimbo twatangiriye mu izina rya Yesu. Nyagasani Yezu nabane namwe. Ushobora byose yabaho umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Kugeza ku wa 20. Gusengera hamwe iyo dusaba Yesu yatwigishije uko tuzajya tubigenza.